papa yabanje kubyara mukuru wanjye nawe turasa yitwa Mboneye Fidèle akimara kumubyara abantu baramubwiye bati rero uyu mwana ntagari uwawe nuwa bazungu uriya mugore wawe yaragushutsa guca inyuma bahita babwira papa bati wowe genda ujugunya abantu bari nakugenda ujugunya biriya bintu mbese gishije inama abazungu kagiye kutujugunya abazungu baramubwiye ati reka kubajugunya bazane tubagure 94 bahita bamwishyura miliyoni 2 n'igice papa wa nyama amafaranga bagize umumaro none bagize umumaro mama aramubwira ati si bigenze bita ati ba bazungu bansabye kugura bari abana none narangije kubagurisha tahubwo bansabye ko bamwe mu miryango tuza n'abantu mu muryango basinye ko tugurishije Yes, you're very know my people out there. Yari mkomi ya God Bad Boy Shah, takula believer champion, master conqueror for real. Diti cha, preacher, conductor, vibrator, boom fire. A Mr. Dreams, the top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza, a number one rapid test boy. I live the life I love and I love the life I live, the top shot and number one baddest, Karawoki Mana. Wagwan karabo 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 nahageze wahigereye ibana nahageze nashimye ahubwo ahantu niko uzi ko najyaga mbona mwicaye ahantu havuga se mutuye mwisi mukuriye ibiganiro mwisi cyangwa mu mutubeshya mukorera kuri Mars kubera iki oya kuko iyo umuntu arimo arabireba kandi kuko nanahageze live abantu barimo kutureba ni ibintu bidasanzwe umuntu yicaye ku mazi bintu bimeze neza ibana uvuga icyokere cy'ukwishe ushobora guhita umanukira hanga cyane rwose ukajya koga eh dore no muri sama twa sama yatangiye kazuba kameze nabi ubushye bumeze nabi Kigali yego ewana hanga kuri Nobilis apartments dufite buri kimwe cyose ushaka kuruhuka dufite bitanda byiza cyane ahantu hari amazi na madam Tazana madamu tuze gusohokera hanga umunsi ibintu kazaba katikutse wa mugani wa Ndahiro Valence eh ariko wambaye neza kara Antuka bo. Wambaye neza nyina bikunze. Ni bisanzwe. Oh, thank you. Wambaye isaha nziza. Wambaye ipano ya black nziza. Isaha nuko ibuye ryashaje ubu ntago ikora. Eh. Eh abantu hari giye mbanyuri ruhande ngo nisanga nkijijisha. Hareba muri telefone ariko. Ariko ndaza kuri. Ariko wambaye ni meta nziza, meta y'urushako. Ariko isaha no original? Eh. Eh ni Rolex nziza. Ariko ntago ibara. Eh ntago ibara bo. Mukutabara. Ndaza kwishakira ndaza kwishakira ikishitura ibuye hanyuma muri iminsi ntabwo ibintu byoroshye yago ntabwo byoroshye kubona nayibuye ni danje ariko batagira uncisha mijisho nuko wari uri muri ayo uragenda gatuza rero harimo aka ni agashanete akagura igihumbi hariya nyabugogo kubera ko ngiye rero isura yanjye idasanzwe ibintu byose nambara bagira ngo birahenda eh ubu ni wabizira abantu bakwibeshye bakagira ngo wambaye zahabu kandi Erega hari umuntu uberwa bitewe n'umubiri Imana yamuhaye ikintu cyose wakwambara niyo wakwambara isaha ya yindi y'umukoba ibintu bikaba ari fresh eh ubu ngiye niyambara y'umukoba ah izo ni saza abastari hafi eh ariko nshimye Imana reka mbanze mireza Imana icyubahiro kuba nicaranye na Yago Pundati Yago reka tubanze dushimire Imana n'ukuri reze kare urapfukamye koko byanyaje reka mbanze nshimire Imana Hari ikibazo mu gusenga ntiwemera Imana? Ndimira Imana cyane rwose tunasenga. Data mwiza, data nyirijuru, Mana y'Isaka, Mana y'Isiraeli. Ndagushimye ko ngeze kuri Yago TV show. Ni televiziyo narebye igihe kirekire ndeba abastari baza bansetsa nanjye nkarara nseka ariko nkavuga ngo yewe nzagera kuri Yago TV show rya ariko Mana ndagushimye ko ngeze kwa Yago. Kandi ni n'umuhanzi mwiza nkunda ibihangano bye. Mana ushimwe. Yago rero mwatuye imigisha. Y'uburyo bwose iyi migisha mwatuyeho igende yirukana imyuka y'abadayimoni abantu bose bashobora kumurwanya bakorwe n'isoni mbese uyu mugisha mwatuye ugende ugere ku mudamu we ku muntu uzaba umudamu we umurinde mu kingirize umurinde babasore ingingo zananiranye zigenda zikoza hirya zikoza hino mu izina rya Yesu umudamu mufata umukomeze mukomeze umuhimbaragamo bazabane nta mbese agaseke kagipfundikiye ibintu bikimeze bon shima data amen amen unsabye ikintu gikomeye ndagukunda cyane ariko kare unsabye ikintu gikomeye unsabye ikintu gikomeye kabisa nukuri
kandi ngewe nshimye uburyo utangiye ikigano dusenga biranshimishije cyane nuko ngewe nizera Imana kara nukuri nizera Imana cyane nibyo ngezeho nibyo mfite uyu munsi aho ndi ndahamya nashidikanya ko nahabayemo gukora kwanjye ariko iyo ntagira ubwo buzima iyo ntagira uwo mwuka iyo ntagira kumva naramutse meze neza ntago nari kubikora oye rero Imana ku mwanya wa mbere kuri nge ibindi byose biza inyuma nokuri n'ubwo ngomba nabyutse ngasenga ngavuga Imana uyu munsi weze uhu umugisha ibyo nkoraho byose bibi by'umugisha ibyo mvuga byose bibe iby'umugisha ariko hari ikintu nifuje kukubaza yabo cyane no kumva tujye utangiye ikiganiro uti reka dusenge ni gitangaza hari ikintu nifuje kukubaza ko ngiye nagiye nkurikirana ibiganiro ukora ukoresha abantu nkareba n'indirimbo zawe ariko nkibaza ko numva indimi zose hafi ya zose uzivuga nkaba mbona utagenda unyagirwa nawe waba waraciye mu buzima bubi ngiyubwo ni ikibazo mbarije abafana kubera ko urumva twebwe twumva utubwira ngo si uwejo umugambi w'Imana si uwejo ukongera ukatubwira uti gutya na gutya nyine umuntu yavuye ahangaha ageze ahangaha ariko ntabwo turamenya neza yago yaturutse ubuzima wavuyemo rero wenda ibyo uzagira igihe cyo kubiganira ariko ngiye mba mfite amatsiko reka nkusubize buriya umuntu wese ni ikintu nkeka ko ariko bimeze ariko umuntu wese abantu babona uyu munsi bakabona ntasanzwe bitewe n'umubare w'abamukurikira cyangwa abamukunda bakabona aririmba neza cyangwa se aravuga neza mu itangazamakuru cyangwa aragira gute bakabona hari n'ibintu bimutunze ibyo biramutunze afite umubare w'abantu benshi bamukurikira uwo muntu aba yaraciye mu bintu bikomeye nukuri uwo muntu aba yaraciye mu bintu bikomeye kugeza aho wowe ufata iya mbere kuvuga ariko uyu muntu nubwo bimeze gukingereka mukurikira reka ndebe ibintu bye urugero nk'ubu nibyo mpora mbwira abantu babwira ngo abasubscribers 187,000 ndabubaha cyane urumva abantu ukuntu ari benshi bose barankurikira hafi igice cya miliyoni urumva bose barankurikirana kuri YouTube abo nabiyandikishije hari abankurikirana batiyandikishije batigeze bakora subscription urabyumva kuri Instagram ni 184,000 kuri Twitter ni 100,000 urumva abantu ukuntu bangana ni benshi cyane rero niyo mpamvu nabwiye ngo nubona abantu bafashe umwanzuro uvuga ngo uyu muntu reka tumukurikire reka tumuhe umwanya twumve ibye ntabwo ibyo ntibiba bije ako kanya hari ahantu aba yarabihereye bikanga agakomeza bikanga agakomeza igihe kikagira Imana igashyiramo umugisha kubera ko yabonye ko wa muntu cya kintu akinambyeho rero njyewe navuye mu buzima bukomeye ntabwo ndivuge ngo bubi ahubwo ndavuga ko bukomeye bukomeye bwari bukomeye ntibwari bubi kubera ko icyo gihe nkiburimo ntabwo nari nzi ko ubuzima bwiza bundi bubaho cyangwa ubu buzima mbayeho sinari nzi ko bubaho ubwo nari ndimo rero nabwo ubwo bwari bwiza ariko uyu munsi aho ndi iyo ndebye ubwo nari ndimo mbona bwari bukomeye byose bije amazi inyuma nkareba ubwo navuyemo yewe n'ibirebire mbona bwari bukomeye niyo mpamvu naririmbye indirimbo yitwa si uwejo uwejo iriya ndirimbo numvaga tuzayiririmbana nibuka epiriya mu buzima budafise formule bwari ubuzima nyine bukomeye budafite formule ntavuga ngo se ubuzima bizagenda gute nyuma y'ubu buzima ntabwo nari nzi ikintu kizaba rero niyo mpamvu naje gushima Imana mvuga ngo ubu ndimo mfungura champagne cyangwa champagne wabyumvise ni ukuvuga ngo ako kantu niko kantu karimo nanone cyane ko gushima Imana kumvikanisha ubuzima bukomeye nari mvuyemo n'ubundi buzima ndimo kubamo noneho uyu munsi yego sinzi niba ikibazo cyari gisubije ndabyumvise noneho ndanyuzwe nizere ko n'abantu bari babitekerezaga cyangwa bifuza ko wabasobanurira banyuzwe wowe nzagira n'igihe cyo gutambutsa ubuhamya bwanjye uko byamera kose sinzabura igihe mbyuka nkavugana reka mbasangize inkuru yanjye ukuntu navuye wenda ibyo nakoraga navuye Tabagwe nkazi Kigali uyu munsi ariko kuri Yago TV show turimo na Karabo k'Imana nge niko mwita ariko sinzi niba ariyo mazina ye gusa nange nakunze kubona mu biganiro bitandukanye n'umugore wawe nkabona ukuntu witeje imbere nkabona ukuntu wikuye ku kantu kamwe ukagera ku ka kabiri na ka gatatu na ka kane ukabushaka na ka cumi akamunani ko warakarenze akamunani nakabonye ndakarenga urumva ahubwo urimo urashaka ka cumi rero ndabona uyu muntu rero ntabwo asanzwe abandi umuntu iyo afite ubumuga cyangwa
abana n'ubumuga hari gihe agira complex abatari kubumfatwa gute muri society akubumwe wamuga nibi bintu society irimo kuvuga sibyo iyo utangiye rero gutekereza gutyo ukaba wowe ubwawe wakwikura mu bandi ariko wowe ntibyigeze bikubaho uvuge ngo ngiyewe ngo kubera ko ngo mfite wenda ubumuga bw'uruhu ngo ngiye kujyana n'ikingirane oya wagiye mu biganiro ukuri imiziki urumva ukuri ngere no gukurikiranaga nkavuga uyu muntu ntabwo asanzwe umbwiye ngo tuzakora ikiganiro rero byari ibintu nagombaga kumva vuba ukuri niyo mpamvu nyine nabonye uburyo watunguwe no kuba wajana kuri Yago TV show hakunje ntabwo byanumbwe ko nuko numvaga hari igihe kizagera nge nkaganira nawe yego nubwo ntari nzi ngo icyo gihe ni ryari hari ari kiganiro nigeze gukora sinibuka televiziyo nagikoreyeho ariko mbwira abantu ndababwira ni buriya icyo gihe bari barimo kukuvuga cyane ibuka igihe televiziyo ya Yago TV show yari yaragize ikibazo noneho mbwira abantu ndababwira ni rero icyo gihe nagenda ku binyamakuru nkuvuganira bakambwira se Patri yagwa muraziranye yagwa abayaguhaye akantu nta nubwo tuvuganye vuba urabizi ariko nkabwira ni ngiye buriye iyo yagwa murebye nkakurikiza ubuhamya bwe n'iki byose mba numva turi kumwe mu buryo bw'umwuka mba numva turi kumwe kuko burya abantu bababaye burya bose baramenyana baramenyana burya niyo wabona runaka ukabona atanakwita asa nkaho atakwitaho si ukutakwitaho niwe n'akazi kenshi abafite ariko numvaga igihe nanjye kizagera tugahura nk'uko bivuze Imana rero ishimwe amazina yawe wiswe na papa na mama kugira ngo twinjire mu kiganiro nyirizina utubwire naho ayo mazina yandi yaturutse yego urakoze cyane amazina niswe na papa na mama ni Mazimpaka Patrick Mazimpaka Patrick ariko Mazimpaka niryo ryiza rigahura nuko nsa gutye urumva rifite amateka ntabwo mba nshaka kugira ngo abantu rero barimenye kubera ko ryabaye nk'aho risa nk'aho rinyongerera utuntu two kwibaza ibintu byinshi utuntu tw'udukomere turi aha ariko tudafatika ariko n'izina ryanjye ndanarikunda rihurira he n'uruhu rwawe nk'uko warubivuze Mazimpaka rihurira niba wenda ari ngombwa kubidusobanura uyu munsi kuri Yago TV show bikaba ari n'ubwa mbere ndabo bitangaje yego nubwa mbere bo nigeze kubivuga ariko ahantu hamwe sinabivuga neza ubundi ngiye navukiye hano mu mujyi wa Kigali mvukira ahantu bita Ikinyinya ubwo ni mu karere ka Gasabo yego papa wanjye yakoraga rero muri kiriya kigo cy'abazungu cyahoze ari cya Decouvert noneho papa yabanje kubyara mukuru wanjye nawe turasa yitwa Mboneye Fidèle akimara kumubyara abantu baramubwiye bati rero uyu mwana ntago ari uwawe ni uw'abazungu uriya mugore wawe yaragushutse aguca inyuma mama aravuga se papa aravuga se yanciye inyuma gute ko mba mucunga abantu bakamubwira atari ko wowe reba mwitegereze neza imisatsi iki ntago uyu nguye ari umwirabo papa rero aravuga ati rero ntago nahita nirukanira mama nako ntabwo nahita nirukanira umuntu tubana reka mbanze mubuze kuzongera kugaruka hano mu kigo kundeba atazagira aho ahurira n'abazungu wenda koko ncunge nimburiya mwana ari uw'abazungu noneho ahita abuza mama kongera gusubira muri icyo kigo amubuza nyine kongera kugira aho ahurira n'abazungu ambwira ati wowe banza urindire wongere utwite ubyare n'ubyare umwana usa nk'uyu nguyu nzamenya neza ko abana ari abanjye ariko n'ubyara uwirabura nzamenya yuko uriya wamukuye mu bazungu wanciye inyuma nibwo rero imfura y'iwanyu cyangwa mukuru wawe iyi ni imfura yo mu rugo ya mama nuko mama rero aguma muri iyo nzu igihe kirageraza kutwita arabyara ariko agiye kubyara abantu benshi ntago baje kwishimira umwana baje bazanywe no kureba ibara ry'uwo mwana avukanye bari bahuriye muri make bari bahuriye baje kureba icyo gihe mama yambyaye ngo ari saa 5 z'ijoro ari ku cyumweru gutyo nyine abantu ngo baraza nijoro bantu ngaho amatoroshi barareba ati se muturebere neza aka kana ko nako nakacu se cyangwa yabyaye uwirabura nakacu cyangwa yabyaye usa gutyo nyine n'abazungu ubwo bumvaga ko ni havuka umwana usa nanjye azaba ari ababo tuzaba turi ababo turi abo umuryango ni havuka uwirabura azaba uwo nguwo wundi wa mbere ari uw'abazungu barebye rero basanga ndasa na mukuru wanjye papa ahita avuga ati impaka zirashize nawe Mazimpaka ryaturutse
nibirebire bikaba bigutera igikomere kubera iki rero cyangwa bikaba byagiye nuko bera ko papa yajyaga kubita mama amuziza ko yabyara yamuciye inyuma akajya kubyarana n'abazungu noneho mama akamubwira ati wapi ibingi bubona sinzi uko byaje ni imana buriya yabikoze uza ababyeyi bubabirenganiramo none se urugero wenda fatira nko kuri mama Nicole yihangane kwa tumuvuze mu kiganiro ibiriya ni ibintu namwe mwese mwita mubona ko ibyo tubabwira byabayeho yego kuko mama Nicole ngira ngo byamubayeho muri iyi minsi yashize rero twebwe mu gihe cyacu twavukiye ubungize imyaka 29 mu gihe cyacu byo byari too much byari birenze urugero umuntu yabyaraga umuntu usa natwe urumva bakimara kumenya yuko abana ari ababo ibyo kumenya byo kuvuga ngo mama yamuciye inyuma byahise bijya ku ruhande yego noneho bahita batangira gutekereza ese ko tubonye abana ari abacu ibi bintu umuryango wacu ubifite mu maraso byari umuryango wacu natwe twifitemo kubyara ibintu bimeze gutya batangira kuduha kato rero batangira kutwihunza bereka papa yuko bo iyo miryango itari kumwe na papa papa rero na wagira ipfunwe ryinshi wenda nihuse aza kuzajya mu gukorana na bazungu abatekereza ku bintu byagenze abazungu bamubwira ati si kibazo kiri uko natwe abo bantu basa gutyo tubabyara muri ibyo bugu by'iwacu natwe tubagira none abantu bakomeza kubwira papa arambwira ati wowe bino bintu wabyaye nta muntu uzongera kugwa amazi yo kunywa nibamenya yuko wababyaye rero cyaba kiza genda ubajugunya abantu benshi batarababona ni ibintu byabaye hari ikinyi abantu benshi barabize kuko niyo ntanze n'ikiganiro nta muntu uzanga critique umuntu nzi neza nkiri umwana nta wujye ujya mu kiganiro ngavuguruze ni ibintu mvuga ni wari ufite imyaka ingahe nge nari mfite nk'ukwezi ukwezi ukwezi hanyuma mukuru wafite mukuru wanjye yaragize ngire ngo nk'umwaka urenga nk'umwaka bati abo bantu bajugunya hakiri kare umwaka n'ameza ni noneho bahita babwira papa bati wowe genda ujugunya abantu bari nako genda ujugunya biriya bintu mbese ugira ngo umva uburemere bifite umuntu wabyaraga umuntu umeze nkatwe hano mu Rwanda yameraga nk'ubyaye nka kwa kundi wumva bavuga ngo umuntu yabyaye ipusi yabyaye imbwa nyine badufataga nk'abantu nk'ibintu nago badufataga nk'ubyaye abantu niyo mpamvu niyo ngende mu manama ndi mu bintu by'amawenje ahagarira abafite ubumuga mu bintu byinshi nkunda kwabwira njya nkunda kwabwira ngo mu bintu by'abafite ubumuga twebwe ubwacu mujye mudushyiraho ikintu cy'umwihariko kuko twebwe ubumuga twahuye nabwo burakubye cyane kwahuye n'ubumuga bugaragara kuko kuba ngaragara gutya hari ibibazo runaka nshobora kugira ariko noneho twahuye n'ikindi kibazo cyo guhohotera cya societe iduhohotera noneho iduhohotera mu buryo buteye ubwoba subona ko ndi umuntu umaje kumenyekana ntago mbo hari igihe mpura n'umuntu agahita avuga ngo kuturi boro kandi umuntu ubivuze wenda nta ndusha n'amafaranga nubwo wenda nta nayafite menshi nta ndusha igikundiro muri societe ariko ugasanga nyine arashaka kugira ngo agukase mu bantu agahita avuga ati dore boro ngo dore boro ngiriye ugiye kwigurisha wakuramo fuso ukabyumva nkabyumva kabisa urumva none ubwo nihuse gatoya papa bakimara kumwumvisha ibyo bintu bwa bagabo babimubwiraga bahuriye mu kabari akambwira ati ariko wowe gusangira nawe tubatubona bitujeni wowe ibintu byo kugyuzuka fata ijambo wigize nk'umuntu w'umugabo ubundi wuri umugabo papa akabwira ati se kubera iki mvuga ko ntari umugabo waba uri umugabo ukabyara ibintu hagaze nkabiri wowe fajya ufata icupa ryawe wenyine umwe wenyine twebwe tuzajya duhererekanya icupa ariko wowe ufata iryawe wenyine nimba ushaka ko twicana nk'abagabo nyine uzafata ibari abantu bajugunye papa nyine akomeza kubyigaho wageze ajya kugisha inama abazungu kagiye kutujugunya abazungu barambwira ati reka kubajugunya bazane tubagure urumva abazungu bahita bamubwira bati rero ntago twebwe twagushyigikira mu kujugunya abantu ahubwo bazane tubagure muri za 93 mu ntangiriro za 94 bahita bamwishyura miliyoni 2 n'igice papa wanyu n'imodoka 2 ibyo bintu njya nkunda kubivuga arabatanga neza rwose aravuga ati aba bantu ndabatanze n'ubundi bambwiye ko nta kintu bazamarira bamuha imodoka 2 nziza rwose ngo za Range Rover zizaze ndi za mbere zitari ziza Nova model na miliyoni 2 na miliyoni 2 n'igihe amafaranga menshi icyo gihe yari menshi
noneho papa icyo gihe ngo yaje aririmba arimo aravugiriza yifashe mu mufuka abwira mama ati noneho ibintu byakomeye ba bantu nabonaga nta kintu bazamarira uyu munsi nababonyemo amafaranga bagize umumaro none bagize umumaro mama aramubwira ati se bigenze bita ati baba zungu bansabye kugura bari abana none narangije kubagurisha tahubwo bansabye ko bamwe mu miryango tuzana abantu mu muryango basinye ko tugurishije eh ubwa mbere numvise ahantu umuntu afata umwe mu mwana akamuguri eh bahita bajya kureba mama bahita bajya kureba papa ita yiruka nkajya kureba abantu mu miryango ngo baze gusinya cyane cyane urumva twa dutuye mu miryango kwa papa niyo bagiye kureba sibyo byana nankomerekeje imiryango yacu ni kintu cyatumye ngiye mbifata nk'ibintu biri too much suko wenda hatarimo ababigize mu ruhare ariko nabantu bazi ko ibyo bintu twabimenye ikintu kinyemeza yuko bana twangaga kugeza n'uyu munsi wa none yabantu bo mu miryango kwa papa biragoye kubona hari umuntu abantu mu miryango kwa papa baza kudusura cyokora badusuye bagerageje ni babiri nabwo ariko abo babiri nabwo ni abantu bahereye kera n'ubundi ari inshuti zacu ariko abandi nyine dufite imiryango kwa papa myinshi ariko nta ushaka kutumenya ngo bamenye ngo abana ba wa mu papa ba murumuna wacu cyangwa ba mukuru wacu witwaga Nsabiyera bameze bate housing go bimeze bi nge nigeze kujyana kuririmba kugira ngo wenda ubyumve neza ngiye nsanga umwe mu bagore bavindi umwe mu bagore ba mukuru wa papa aramfana afana umuntu w'umuhanzi ariko amufana atazi ko ari uwo mu muryango wabo arambira ngo yango komeza ngo uzatera imbere ngo arundi nabonye mu musango nawe watumbagiye ngo witwa Karabukimana ndabwiye se Karabukimana si ngiyewe nguye baba we hawese umuntu yakabaye tungurwa gute ubwo rero twihuse abazungu bahise baza kugira ngo baterane basinye ko mama tugurishije birangira mama akomeje kwinangira yanga gusinya mu gihe bakigirukankamo iminsi hita indiza papa yaje gufatwa n'uburwayi arapfa apfa bakiri mu bintu byo kushaka uburyo batugurisha iyo ni inkuru izwi yabayeho eh aho muri karitsiye bizwi ko mugiye ku nababizerwa baje bajya muri comment babivuge neza niba bazi ko mbeye baje bajya muri comment babivuge kuko ibyo bintu byarabaye gusenge papa wanjye naramubabariye n'uyu munsi hari rwose twakwicara tukaganira ariko hari ababyeyi benshi babyaye abana bafite umuga bw'uruhu benshi bagiye babitakana buriya ni no mpamvu ngiye mu buzima bwanjye uzasanga uruhande runini nkunda abantu baba mama n'abakobwa abantu b'abasore uzabona turi kumwe no mu biganiro uzabicunga yago ni baki impamvu nuko ngiyewe iyo mbonye umuntu w'umugabo atanyita yo mita mvuga nti mbo ntago ari wewe nyine na papa mu myara yashatse kongurisha urumva bisaba nkaho bigutera igikomere ibyo rero ukuriye muri ubwo buzima rero wowe na mukuru wawe mukuriye muri ubwo buzima twimenya kumenya ubwenge mwamenye ubwenge muri he mubayeho mute twamenye ubwenge tuba mu nzu yari ahantu mu ishyamba ya musaza wa mama yari yaravuyemo nawe yaragiye gutura mu mutara inzu nayo yari igiye guhirima kuburyo twararyamaga tureba hanze gutya nkimbwa yatambuka nka kuriye tukayibona inyura ngo ni wowe na mukuru wawe na mama wawe na mama wanjye tuba muri ubwo buzima imirima yo kwa mama barayimwimye baramufashe nyine nk'umuntu w'igicibwa barayimwimye ubwo no mu miryango yo kwa mama naho urumva naho bamwe ntibamwiyumvagamo ibyo ndabivuga ntacyo umutima ucinza kuko byarabaye kuko mama yajyaga yirirwa arira kubera ukuntu birirwaga bamutesha umutwe noneho mama icyo gihe yari umusaza we yaramukundaga cyane isa amuha ahantu ho kujya kuba ariko ni inzu nyine ahantu twabaga hari hakikijwe n'ibihuru ubwo ikintu cyari kidutunze mama yabizindukaga saa 11 za mu gitondo akajya kwibisombe yari iruhande rw'iyo nzu akajya kwiba isombe y'imyumbati nabwo akajya kwiba eh akajya kuyiba eh urumva n'ese kanyombya ni akanyombya ngo mubi kanyombya ni yavuze ngo nta muntu kiratarebye kabisa n'ese ubu twebwe natwe twaribye eh akajya kwiba isombe kugira ngo mubeho akajya kuyiba noneho rimwe uwo muntu nyiri iyo myumbati yigeze kumufatira mara nubwira ati nzafata ukuboko kwawe ngushyire ku ivi nkuturitse uza kunyiba gute ntanarebe ngo uyu muntu byibura ariba atari ingeso ahubwo arababaye urumva niyo mpamvu ngiye ngira mubwira abantu burya buri muntu wese si kigikiye abajura ariko burya buri muntu wese ajye yitonda mu gukritika umuntu burya buri muntu wese hari impamvu anyura mu buzima arimo aranyura oya nagaje kubona abantu ari ibyo rugiye kuvuga ya
sihiki yabajura ako kantu karenze ugashireho ntabwo nyiki yabajura ariko nari rimwe na rimwe ni tujya dufata nk'umujura cyo tubanza turebe ese yibye kuberiye mama urumva wibye kuberiye mama bamuga n'umuntu ashaka kujya kwiba kubera ko abana bibabura reka kubwire yago sureba hakaba ari n'umuntu ugiye kwiba kubera ko wenda rinda kagesuke reka nkubwire umuntu wamuga n'ugiye kwiba kubera ko abana babura yagiye gushaka abana bagiye gupfa ngo hejuru yuko ngo ariya ngo harimo ibitoki ngo reka kujya guca igitoki ngo nuko atari mu murima wawe reka nkubwire yago ntabwo nje nshishikariza abantu kujya kwiba urumva ndabyumve neza kabisa bakumve neza njewe batajya muri muri agumura urubyiruko ntabwo ndimo kugumura urubyiruko ntibakaje kwiba bajye bakora yego ariko njye mbonye inzara igiye kunyica nta bushobozi mfite urumva mbona mu munsi y'urugo yiwanjye hari igitoki kitari cyanjye nacunga neza ariko no gucunga neza nyi rwose igitoki aho kugira ngo njyewe inzozi zanjye zipfe ntazigezeho kandi mbona akantu kari bundengere kari munsi yanjye y'urugo rwanjye oya nakaza nkagashyira mu nzu Eh ariko abantu baze kugerageza baze kunyumva neza ituze kubangamira ako ubundi abantu badukurikiye ubundi bakritika ubundi ndi utaribye utaribye igitoki y'ibyikaramu mu kwishuri byose ni nukwiba emuri na muntu kurerega dakubaganye na bureka nkubwire wakaza ngo tugashyira mu nzu oya kano wagafata ukagashyira mu nzu kakavunguraho iminsi kisunika urumva ubwo buzima mu bubamo ubwo bumenye ubwenge musanga muba ahantu hameze gutyo tuba ahantu hameze gutyo noneho mama icyo gihe abantu bari baramwimye n'akazi noneho twari tumaje gukura maje kugira nk'imyaka 5 6 gutyo mukuru wanjye agize nk'irindwi noneho dutangira kwiga umugambi tubwira mama tuti rero hari ahantu twigeze kujya tugiye gusenya tubona ibisheke reka tujye tujya kwiba ibisheke tuzane turenze kuri iri yasombe yego tukajya tugenda urumva n'imyenda twagiraga yari yaracitse inyuma gutya tukajya dukinga huduko utujakete tugafunga tugahambira ariko ntabwo twagendaga kumanywa twagendaga nijoro kuko twagendaga kumanywa abantu bakadusakuriza nk'ababonye ikintu ibindi bintu bitari bisanzwe buriya umuntu abantu batarakomera ajya ashimira Imana twibara dukomereye usko ari giye umuntu gukomera ukumvugiye no gusara umuntu akakwamagira ati yewe tudere ko nubisa twe twaturukaga nko mu ndano gasakuza ati se bira bintu bimeze nk'inkwavu n'ibyaya ati cyaba ta cyore n'urumva nta nari net twabaga dufite ubuze nkuye muri internet buri se nayikuramo ni wa 10,000 hano ukabishyira nga uza abantu ba kritika ariko kuvuga ngo abantu baragutuka uzi nkuye muri net n'igikundiyo nari mfite bakiyorera sikubera iki oye abantu barantutse yago ubu nkwaye 10,000 nako akora muri izina ry'Imana ni shyira hano 20 urebe ko nzikura usibye wowe ni usibye ahanga hano nkubwira ngo sinazikuramo na madamu wanjye yagombye kunyinginga numvaga nzajya nzirarana navuga se madamu nabone mu mboni y'amaso yanjye ntazagenda kuko kenshi wajyaga kumva abantu baravuga ngo abantu ngo bagira amaso ngo yikaraga ngo ni ibiki n'ibiki bakavuga ibiri ngavuga se nimba nanjye naravutse amaso yanjye amuvinga gutya urumva atari complex abantu babashaka gushyiraho abandi none se kare buretse gato hari ukuntu urimo kuvuga inkuru nyine bisekeje pe abantu nibumve ndimo guseka ngo baze kugira ngo ari kurimo kubivuga nayo umva birazigiye uti barabakomeraga aho ngo niyo mwabaga mu rugo mugiye kwishuri mugiye kuvoma mugiye hose aho twajyaga hose yaba kuvoma yaba kwishuri naho hantu hose twajyaga nyine tugiye no kwiba ibyo bisheke iyo twagiraga amahirwe make tugahura n'abantu twabaga tugatowe urumva twirirwaga duserera n'abantu umuntu aza adukoraho bamwe bagira gutya bavuga se iyi misatsi ye imeze ite aba bantu meze gutya abatoze ugasanga umuntu nimba yavuye ugasanga aradukora mu misatsi iki nyine buri muntu wese adukora ibyo ashaka bize ni ukuvuga ngo njyewe niyo ndimo ndakora ubuvugizi nkabona umuntu arashaka kunyitambika mu buvugizi bwanjye mpita mbona ari umwanzi wanjye kuko aka gahenge nabonye ntabwo ngomba kugapfusha ubusa ngomba kuvuganira abagenzi banjye ubwo buzima rero tukaba tujya kwibira mama ibisheke
tukamuzanira ubwo twagendaga n'amaguru n'ibirenge nyine numva nta n'inkweto twagiraga tukagenda aho tukamaze kugira mu myaka ingahe wowe nari ngize 6 nyine gutyo 6 mukuru afite nk'irindwi irindwi wowe 8 tukagenda twakandagira kuyibuye gutya ebana ibuye rikaduke ba tukavirirana ugasanga ibisebe byaraje ibisheke byaradukebye urumva wenda rekangira na kandi kanoni ibwirira abantu arabantu bajya bande bantu tutuntu hano yego ubwo reka nsubira inyuma gatoya ubundi ngiyewe navutse muri 90 na gatatu mu kwezi kwa 9 urumva mama rero muri muri hari abantu bambona bakagira ngo ndi umwana ho yange ndi mukuru hari amateka yabaye iki gihugu ayo mateka rero twese burya ntihazagira umuntu uvuga twese burya yagiye atugeraho ingaruka kuko urumva ubuzima twanyuragamo mama yabunyuragamo adufite yego isura yacu rero ntago yabashaga kwihanganira ahantu habi ubwo twebwe ikintu cyose ibi ni ibintu byaturumaga aho yararaga ngo haraho yagendaga ngo akarara nko mu gikangaga agashiduka ryamye mu mazi ubwo haryamye nyina karyamisha abana bwa busimba buruma nyine bugahita inkovu yaza igahita ibumukara urumva ariko ibyo byo byo ni ubwo ngiye kuko ibi bikomere ututuntu nakuze ntwasanga ariko urumva n'ubuzima burebure urumva ubwo n'ubuzima nanone bukomeye none ugire none mama ubwo buzima yanyuzemo bwo kugitike agire no kubyara abana basa gutye imiryango iramwanze urumva none muri ibyo bintu yabagamo azurungutana muri zo za 94 akatwirukankana urumva ibyo yabivuyemo none hahita ajya none mu bindi bintu byo kurera abantu badakunda none no kuvuga ngo abantu basa nkatwe twebwe twakorerwaga ihezwa rirenze ukwemera nta hantu wajya kwenda ngo umuntu avuga ati wenda uyu muntu mama wenda muzi twariganye cyangwa se ababyeyi benda bazi reka mwihanganire mugirire neza reka umuntu avuga ati uyu mwana anwereye ku gikombe nagitwika ubwo twe dukura nta ujyahana ibintu byose nyine wi papa wi mama hari akamazo ushaka kukubaza nicyo giye iyo mwabaga mugiye nko guhigira mama urumva icyambere cyo muri societe nimwe nimo kwemerwa aho muciye barabavugiriza indura abantu bose barabona bati byabyana byo kwa runaka ngo nyamweru nkiyo noneho mwagiraga ibyago mugiye kwiba ariko noneho mugakubitana n'abandi bapeti noneho ariko bo nyine batameze nkamwe urumva kubijyanye n'uruho ku buryo babandi mwabaga mwahuye mu mihanda baba bamokinga baba tukabagira gute noneho bababonye noneho muri no mu kibazo cyangwa se murimo muriba noneho muri mu kintu kibabategeza neza n'iki cyakurikira baradukubitaga noneho ugasanga nk'umwana arakubonye baratubonye bese baza batwamagirira uje akadukubita nk'igisheke urumva nk'umwana akaza akadushishimura n'igisheke ngarebe kamaraso tuva atari umweru ngo ari umutuku akabona amaraso avuye ari umutuku undi akaza agapfura imisatsi ngo arebe iyo misatsi ukuntu isa ngo ayifate mu ntoki nyine badukoreraga ibintu biteye ubwoba ebana ubuzima dukura bwaradushaririye ubwo bwari ubuzima ubwo kwiga reka nabyo tubigereho kwiga byabaga bimeze bitu kwiga byari danje kwiga byari danje ubwo nibyo mvuze nsimbutse ibintu byinshi cyane keretse ubwo no mu nsengero nagiye gutanga uhamya cyangwa n'ahandi hantu mba nagiye kuririmba ndababwira nti mukantumira ari ibintu by'umunsi umwe tuye dufata byibura nk'iminsi 3 urumva oya nibyo njena no mu bintu nkunda gufana abantu nabi babwiye hari nk'igihe umuntu aza yampa mikoro ngiye kuririmba akambwira ngo nyarutse wowe uranyarukisha nkane urumva se oya nk'ubu nanone urumva nk'umuntu akambwira ngo nyarutse ubundi uranyarukisha umuntu ujye ubanza umenye uwo muntu nyarukisha ni muntu ki njyari nawe navuga ari ahantu nigeze kurwa kugira ngo umuntu ace mu buzima atanyarutse noneho umuntu najya gutanga ubuhamya bw'ubuzima acimo bamubwiye ngo nyarutse oya njye nagiye kurwa n'umubwiriza butumwa ahantu babandi bayobora ibyumba burya abenshi bagira kode mbi cyane nakunda kurimba mu nsengero noneho nkagenda nk'umuntu akambona bagira utuntu twivangura ngo mvango we ngo nyarukisha ngo uririmba indirimbo imwe ngo uhite ugenda indirimbo numvaga ku mutima navuga indirimbo imwe uzayihe bene wanyu urampa indirimbo imwe ubuzima nanyuzemo nubwo kuza ku wito uvuga ngo nyarutse uko bakiriye bose babireba niko bashakaga nanjye kunyakira nimba tewe bamwakiriye nyine bakambwira ati genda ukubite indirimbo 3 nyine we kubera ko ni umuntu ufite ubuhamya busanzwe nyine anyuze mu buzima bukomere bisanzwe akagenda nyine agahita aririmba cyangwa nkuko bakwakira tasiye nababwiraga mujye muntandukanye nabo bahanzi njye mfite aho navuye reka abantu babanze banamenye
niba nimpara kubabwira ibintu bikananta bikabatacinga ku mutima wenda umuntu aranamfasha yego noneho urashaka mitengendera mu gikundi cy'abandi kuko iki ugiye najyaga mbikora nka natanta n'urutoboye bampaye ubundi najyaga nijyana ariko mba nza ahantu ngiye ndi bugunira abantu ndi bakure y'amafaranga ndi buriya mu kintu gituma abantu bakomeza kugufata neza ubuhamya buriya nureba nkuko nguko iyi televiziyo yawe buryo ugera ugashyiramo akantu k'ubuhamya ntago uzazima wowe uzajya ukomeza ubacengu bacengu babwira uti umva ukababwira uti nubundi byagenze ku wejo umugambi imana si uwejo wa muntu warutangiye kukwanga gahita agaruka buryo ubumugaruye eh ubumugaruye nyine aba yaragiye ubwo bagucitse ashaka kwisanisha nabandi ariko ntibakagende rwose bajye bumva umuntu uti nari ndwanye n'umuntu harije no wicyumba umubwiriza butumwa yego yaraje arambwira ahita avuga ngo hano rero twagize amahirwe twakiriye ngo twabonye umuhanzi uyu muhanzi rero ni bori kaze cyane imbere y'abantu ngende ashaka kuzakora ibiganiro biri exclusive ndashaka kuzaya mfata amateleviziyo nkajyana nk'ahantu nagiye kuririmba byibura kamera bakayitera mu bantu mikoro bakajya bafata nka mikoro bakazitera mu bantu bakumva ibintu abantu babarimo turacyafite abantu bafite ivangura umuntu akakubwira ikintu nimbabazi ko utumva njye nibaza nera bivuze babare ibisura yange bakagira ngo ndi kimonjwe cya kimonjwe kitagira umurizo rwa rukwavu nirwo wararubonye rwa rukwavu ruba rudafite umurizo nirwo bakubita uko babonye ngo baziko rudatekereza ruta abantu babazi ko ndi ipanji umuntu amubwiriza gutumwe tavuga ngo tujye kwakira iboro ngo iririmbe ubundi deja ubundi yabaga yarangije kunyica mu bwonko eba nagiye kuririmba narakaye ndamubwira ariko ngwino hano araza iboro uvuga igiye kuririmba ni iyi ngo iboro nyine mvuga ni wowe ese ntuzi kuri iboro mwebwe babakuramo amafaranga menshi ndamubwira n'ikindi gihe ahongaho imbere y'abantu none mvuze ngo n'ikindi gihe abantu bose mu iteraniro baraseka nahise ndeka kuririmba bo nyine urumva bahise babigira nka joke bahita babifata nk'ikintu gisanzwe kiri simple bumva ko ndimo ndaburaga noneho mpita mvuga ni okay mpita mbabwira ntago ndirimba mpita nshyira mikoro hasi mpita ntaha kuva icyo gihe mpita mvuga ngiye gukora indirimbo zisanzwe nagarutse ejo bundi nabwo banyinginga ariko n'ubu ngubu nibansaza nzongera nawe mbakubita izindi zisanzwe ubu ndimo na adeferi ndimo na ariko bajye babyumva bajye babyumva mva karangiye reka nkubwire buri nyuma byibuze katwihe igihe kinini natuvuge ukwezi buri nyuma y'ukwezi uzagiza kuri Yago TV show biganirire urakoze cyane kabisa rwose n'abantu bamfashe bagushimire urumva arangiye ugiye kubakubita indirimbo z'Imana bavanguriye iboro uhita wanga kuririmba nahise mbakwera uritahira nyuma ugeze mu guhita upanga gahunda yo kubakubita imiziki isanzwe nahise ngenda njya gukora indirimbo zisanzwe ibyo bintu nanabiganije Bobo uriya ari inshuti yawe narabibonye yego n'umuntu wanjye ndagenda ndamuganiriza nabwira njyewe abantu mu nsengero ntabwo bamfasha ahubwo uko iyo ngiye mbagana nyine bashaka kunyereka ko n'umuntu uri cipa arambwira ati wewe ukora indirimbo zisanzwe ati n'ubundi ijwi ryawe ufite ni ijwi ryiza ndakubita indirimbo ya mbere nyikoze Karalise Karasira aravuga ati uyu muntu ngomba gukora indirimbo nayo kuko n'ubundi twe tuziranye mbere yego ahita ampamagara ampamagaye tuhita dukora indirimbo mbona n'ibinyamakuru bitangazamakuru bitandukanye bije ku mpostinga nabwa wawe ahubwo reka nkomeze babantu kubera njyewe reka nkubwire insengero nyinshi havuyemo bose babireba ubwo ndabanza kubivuga kuko nzi ko na bose babireba aza kuri Yago TV show n'inshuti yanjye cyane havuyemo bose babireba ndi umwe mu bantu batumye insengero nyinshi zubakwa batanga amafaranga nyinshi cyane ndi umwe mu bantu batumye itorero rigira amafaranga fata uyu nguyu bishop rugagi ajya kujya hanze kugira ngo rugagi burya amenyekane ni njyewe wari kibamba mu rusengero njye watumye abantu bamumenya rugagi urumva noneho abantu wo kugira ngo bananshimire wenda rugagi we ntabwo yigeze anyituri nabi ariko nko muri ADPR ho abantu benshi ebana bambwiraga amagambo nkasa nsubiza inyuma binsubiza inyuma mu myumvire no ku rusengero wacu nigeze kujya guterana umupasiteri wahayoboraga yaragiye hari ku rubimuraga abapasiteri umudiyakoni ahita azarambwira ngo ngwino hano hanze nkubwire umukozi w'Imana ngufata n'utwo dukoresho twawe mpita nsohoka mu rusengero njyana inyuma y'urusengero ambwira ati rero wicaye ahantu utari ugombye kuba wicaye ntise kubera iki oya ugenda ujya kwicara hariya mu bakirisitu kandi yago
ndi umuntu maje kumenyekana n'ukuri ku Imana ndi umuntu maje kumenyekana ariko noneho kwa kuntu nsa hari umuntu ushaka kubyitwaza kumva yuko aho yanyicaza hose ngo nahemera mana agaciro karaharanirwa ntabwo ushobora kuzafata yago nk'umuhanzi yago pondati nimba giye wamutumiye mu gitaramo ngo ushaka kumufata nk'umuntu w'umusivile no aho tugeze araharanirwa ubuse nimba nicaye kuri yago TV show uri murandeba wankasaga ko atahicaye Bagi batwemera yuko tuzi gutigita no kububa naratigise tukamenyana babinyubahira. Yego. Umuntu amenye yuko Patrick nimba afite izina abantu baryubahira. So nuko. Hari indirimbo wakoranye na Clarisse Karasira ni indirimbo imaze imyaka ibiri imaze kurebwa na miliyoni imwe n'ibihumbi ijana. Nyamara ibintu karabavuga hehe. Muze kubyitonda mimi navuga bifite ishingiro. Indirimbo imaze kurebwa na miliyoni bara nimugire ngo ndimwita nge nawe. Reka nkubwire. Urebona iyo ndirimbo si yarebe? Yarebe miliyoni imwe. Yago. N'ibihumbi ijana. Uze gufata indirimbo zanjye uzumve. Uze kumva nimba ndirimba nabi. Nuko ku Imana burya ndirimba neza. Urumva? Je uzi ko nigeze gufata decision imbona abantu baranyimye umwanya. Baranyimye umwanya. Nditora toza ndavuga nti hari uzantumira kugitangaza makuru. Mucunge namucunze neza mwongyonge. Nantumira ampuze n'umustari. Umustari mukubitire kuri ntuza. Kukiganiro gutye mukubite nive mu rushyi kuri mvuga nariko nza wenda bazamfunge bisabire imbabazi ariko menyekane kuko ndabona abantu bose baranze kunyumva nzarwana n'umustari mwe urumva njewe niyo mwa iyo ntaza kumenyekana nari urumva narabivugaga navuga ni ngiye nzafata umuntu w'umustari mukubitire kuri niyo namusanga kuri stage wari warapanze ne mu mutwe muri bo vugisha ntutubeshye vugisha kuri kabisa nari wari warapanze ko nuhura n'uwe w'umustari ari uzakubita buri umuntu nakuze mfana cyane ni Bruce Melody numvaga nzarukubita ariko yari kundabika numvaga nzakubita Bruce Melody ariko yari kuri buri Bruce Melody ndamufana ariko ntaga bise uzahurira he nawe Numvaga nzamusanga ku rubyiniro nyine numvaga nzareba umuhanzi ukunzwe cyane. Ukamukubita urushyi rwiza. Tukarwana by'intangarugero. Vumbi rigatumuka. Ako navuga yari kunkubita hasi nkahita mpfa. Buri simero dafite ibigango. Ugiye ko nubona umenyekanye nawe wakubise urushyi. Ngize amahirwe ariko mba urumva byari nka depression nk'agahinda gakabije. Umva ari igihe ugira urege ibintu mbabwira ni ibintu biri Ega n'abadukurikiye bahura nabyo. Nonese yewe gye na mukuru wanjye ko twigeze kujya tugenda twumva dufite inzozi zo kuzaba abastari. Nawe ni umuhanzi. Ariko noneho nkabona tukabona abantu turanyura ahantu hose baradutangira. Dufata inkoni twabajije inkoni twagiye guca ibiti mu ishyamba. Ndamubwira ni we ngwino tunyure hariya Nyabugogo utuvuga dukubite. Buriya ubundi twe nakabaye narakutse nk'amenye. Ko twe tugeze kuri ya sisiteme y'ubwiyahuzi. Navuga ni giye tuzagenda Nyabugogo utuvuze dukubita tunyura mu mujyu uvuga dukubita mpaka twishakiye uburenganzira bwacu hihi uwo yagogeye buriya rero ngiye buriya ndikunda nuko ndi numva ngiyewe no mu bantu bateye nkanje ku isi numva ari bakeye ni bakeye urarenze rero umuntu rero wari wese ushaka kunkasa mba numva twazirikana tukaje so wabonye wa mutipe waje guhanura hano kuri ya TV show uwe Ezekiye yego Ezekiye buriya ni umuntu wigeze kundwanya cyane eh noneho ntangazwa n'ukuntu yavugaga ngo umwuka wera ngamukoreyemo icyo gihe nabikoze investigation ndimo ndaperereza avuga se uyu mutipe ni umwuka wera umukoresha ibyo wenda ni deep tuzabigeye ni deep nyuma wenda ariko mwapfaga ikize Ezekiye yarabonye ngo ndimo gutegura bya biganiro ari nk'ukuntu mutegura ibiganiro ukavuga uti uyu munsi ndakorana ikiganiro n'umuryango cyangwa se icyo gihe wenda rekane kuri nabihisha madamu yari yaragiye yego yari yagiye urumva twari dufite akantu k'ubukene agiye ndavugana ibintu nabikoramo content Ezekiye nyine baragiye aravuga ngo bari abantu barimo barabeshya rero buriya reka tureke no kuvuga Ezekiye ko we n'umwana muri ibi bintu kandi nta n'icyo atwaye n'umwana ariko n'umwana cyane buriya umuntu wese uzabona ashaka gutera imbere atafashe decision yo kwica atari umuntu ufite imyumvire yo kugira nabi umuntu icyo yakora cyose nimba wowe utagishoboye ceceka kimya nimba umuntu yakina na pranka ngatera imbere wowe banza urebe ngo uriya muntu ukina pranka ngatera imbere ni muntu ki ibyo kujya ahantu ugakasa umuntu buriya yago
nka bari abantu bose babaza bakiritika umuntu mujye mubiyama bari abantu bo badutangiriza imigisha wasanga uyu munsi wa none nakabaye ngendera muri remuzine harya remuzine iremeye kugendera mina muri Range Rover sibyo ariko umunsi ndacyatega moto yego niyo mpamvu bari abantu rero mwamukwe kubamagana rero buri muntu wese cyazajya akora gerageza mujye mwihangana ibintu byo kugerana utuntu kutubifu turaho mujye mubyihore bareka abantu batera imbere karabo turimo turagana ku musozo ariko w'igice cy'ambere cy'ubuzima bwawe kuko hari ibyo tutarakubaza ukuntu waje gushaka ukuntu waje kurambagiza muri ya societe yagiraga gute yaguhezaga ugashakiramo umudamu urabyumva ukaba umuntu w'umugabo uyu munsi kaba wambaye impeta ibyo byose bizaba biri mu gice cya kabiri cy'ubuzima bwa Karabo k'Imana cyangwa se Patrick ariko rero dusoza ndibukubaze ngo uyu munsi nirihe banga wakoresheje kugira ngo wigobotore ibyo byose waciyemo ibanga rero nakoresheje ndagira ngo ndibwize abantu kuri bakurikiye ya TV show ngiye wibanga nakoresheje nigiye ku mukuru w'igihugu ni ukuri kw'Imana Perezida buriya yaravuze ngo nta muntu ushobora kuguha agaciro atari wowe ukwihaye. Ririya jambo rivuga nge navuga kase nuko wenda yigeze kumbona ahantu cyangwa abantu bigeze kumubwira inkuru zanjye bari erega buriya hari nibintu abantu tutamenya hari njye bararebye ibigano wenda nakoze kera cyangwa no n'indirimbo zanjye akavuga nawe akavuga ati uyu muntu ngomba iri jambo ngomba kurivuga kugira ngo abantu bamenye ko buri muntu wese agomba kwihesha agaciro wenda akaba yarambonye nk'ahantu kuko nge hari n'abantu benshi bagenda bagakoresha bagatanga nka speech bakavuga nk'ikintu kiri bw'inspire abantu kumbi batazi ko ari ngiye wenda banabonye yego kuko nge namenyekanye kera noneho riri ajamba rivuze rero ryaranyubatse cyane ntangira kuvuga ngo mbo mpita ntangira gutekereza amateka y'u Rwanda kugira ngo ngembe ndahangaha nasanishije ubuzima bwanjye n'amateka aranze igihugu ndavuga nti mpera mu bihe bya kera ndavuga ni mu Rwanda abantu uretse no kuvuga ngo abantu bampeza nsagutya ubu bwabo bagiye bahezanye umuntu agaheza undi kubwa igihagara kandi noneho wenda bo basa basa rwose banavuga ururimi rumwe nta n'ikintu na kimwe batandukaniyeho ariko ukabura umuntu arifuza ko mugenzi we yapfa ndavuga nti ariko nimba abantu runaka barahezaga abandi kubwo ko wenda babahanga njyewe gute ahubwo batampeza kurushaho yego ibyo rero birankomeza n'umuntu yavuga ngo uriya ni boro uriya ni imari nkahita nkubita agatima ku byaranze igihugu nkavuga nti mbo ibi bigomba kunkomeza nanjye nkabaho kuko hari n'abantu bagiye ubuzima bwabo bubigenderamo bagapfa yego rero mfite amahirwe kuba ndiho muri make ijambo rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika niryo ryakumotivye niryo ryagufashije cyane kuba hari ibyo wagiye ubasha kwigobotora byinshi ugahindura ubuzima na mama yajyaga tuganiriza cyane akatubwira ati nimukihebe muri abantu nk'abandi ariko byari bigoye kugira ngo tubyumve kuko ndabyibuka ari nk'ahantu twajyaga mu bukwe nk'umuntu agahita atujyana ku kiraro cy'inkagana hirya akabwira abantu ati mufate abo bantu ibyo bintu mubijyane hirya mubahereyo bakazana nk'urukombe rutogeje bakaruduheramo ibyo kunywa bagahita icyo gikombe bagahita bakijyana nko mu gikoni bakagitwika urumva nge rero iyo muri iyi minsi ya none nibwo ndimo ndatungurwa narashatse birantungura iyo mpuye n'umuntu nkabona turarira kuri tebe imwe birantungura ibintu byose nyine ndimo ndabona ari ubuzima bushyashya Imana guhinduriye amateka reka dusoreze ahangaha ni igice cya mbere cy'ubuzima bwa Karabo k'Imana cyangwa se Mazimpaka Patrick niyo mazina yiswe na papa na mama uyu munsi ni umugabo wubatse afite umugore n'umwana nibyo ra? Mfite umugore n'umwana. Umugore n'umwana. Ariko bavuye kure? Bavuye kure? Iyo ni indi chapitre yindi chapitre. Nzagaruka nkubwire. Nkatira abakobwa bose bambenze. Uriya nturiya kuba nkunda abakobwa. Nuko ngengira umutima wihangana yego. Abakobwa barankomerekeje. Ariko yago uzu umuntu kwifuriza kupfuta rongoye sorry gatoya wenda ariko sha ntacyo nzagaruka umva nizere ko ariko wishimye kuba twahuye nge ni wabonye ko nahise nkuhobera byanejeje cyane byanejeje n'ukuri nanjye nishimye kandi tugiranye n'ikiganiro cyiza ahubwo uca bugufi cyane ahubwo Imana iguhe umugisha cyane niyo mpamvu wansengeye umugisha nawe wakiriye reka ngushimire cyane Karabo k'Imana tuzako aho neza wari wigeze igikomere abakobwa bagwite ngene nari nzi ko abakobwa
nkuko wakunda nziko nta kintu kibi bigize bakugirira reka bareke gusa umukobwa wese wambenze nyine yumve ko ebane pati ya kabiri ni nge nabo ngiye kujya mbakatira ko mfite umugore se ko nta hazajya ubu naretse no kujya mujyana ku mbuga nkoranyabaga ngo batazamuroga najyaga mujyana agatanganya nyine ariko ndavuze ne oya batazamushuka cyakara wakoze cyane kiganiro kiza tugiranye kandi nzi neza ko tuzakomeza nyuma y'ibyumweru bibiri nyuma y'iki gice dukoze nyuma y'ibyumweru bibiri uzongera nyibutse duhure twongeye tuganire part 2 nyuma y'ibindi byumweru bibiri uzongera nyibutse nimba ndi mpari dukore igice cy'agatatu cy'ubuzima bwawe n'ubundi ariko ikintu saba abantu mumbabarire rwose nimuka posting ibiganiro kubwo wenda ngo kureba ngo kirimo kwirukanka gute muntu ukurikira yago na iki kiganiro mu gisharinge basharinge genda bibasabye abafana banje ndabafite babwire bafana banje mumbabarire mukire ku status kugira ngo ndebe ko ibintu ari byo ebana abafana ba karabo kugira nemere ko karabo atambeshe ko afite abantu koresha iki kiganiro kirebwe rwose no kuri mumbabarire uko kirebwe niko rushobora kugenda mbona ko karabo afite abantu nukuri abantu we barahari ndabafite ahubwo buri ya hari giye nabo sinzi kabisa bari giye bakena ariko singe nibaza abafana banje bakenera rimwe basheringe aba abantu baba mu muryango wa Wezo musharinge ababa muri Oyipa musharinge ababa muri handicap mu muryango urengera abagore musharinge ababa muri n'imiryango myinshi mbamo barabizi muri UPCRS imiryango myinshi abantu bose bankunda abazi ko tubana umunsi ku munsi rwose mubare mukire ku status yanyu twigobotora ingo y'umwanzi yego wakoze cyane imana igumugisha unsurize madamu n'umwana ubundi tuzongeye duhure nyuma y'ibyumweru bibiri wakoze cyane karabo kandi ugendane n'imana amahoro y'imana abane nawe imana iguhe umugisha mu rugo imana iguhe umugisha mu byo ukora imana yongeremo baraka kabisa kugira ngo bikomeze kuzamuka ukomeze kumenyekana utangire no kubibyaza umusaruro utangiye kubona amafaranga tukubone ku byapa why not tutabona karabo yamanitswe ku cyapa arimo kwamamaza inzoga runaka cyangwa se icuruzwa runaka cyane nakamamaza ariko akayoga karimo amafaranga ikibi ni ukukanywaho sinjya ngo inzoga ariko abadeperi bambabarire abadeperi bambabarire rwose imana ushobora kubabarira iki kandi utakamwa nago nkanywa kazi ni kazi utamu wa kazi ni pesa barakubabarira iki bavuze ngo akamamaza oya nakamamaza ariko okay wakoze cyane reka dutegereze igice cya kabiri imana iguhe umugisha karabo k'imana merci.